Bishe Kizito Mihigo hari ifoto ye muzi yifotozanyije na Rusesabagina. Bishe Kizito Mihigo hari ifoto ye muzi yifotozanyije na Nahimana. Bishe Kizito Mihigo hari ifoto ye cyangwa se amakuru yari yo yose mwigeze mwumva yageze ku muryango wa Habyarimana cyangwa se yarasuye abahungu ba Kayibanda cyangwa se abuzukuru be? Igisubizo ni ntayo. Ariko mubyeyi we uri mukuru kuri njyewe, nakwita mukuru wanjye kuko ntabwo wambyara. Biranantungura kwisanga mvuga ibintu wowe urebesha amaso yawe ariko ukaba nta kintu wabikora. Birantungura gusanga njye nkubwira nikora iki ubizi neza ko wakabikoze, ariko wenda ukaba utekereza, niba utekereza ko mbeshya, niba utekereza ko ibintu mba mvuga ntabihagazeho, niba utekereza sinzi nyine uburyo iyo undebye wowe umedita mba numva mfite amahirwe nawe nakuvugisha nkumva ibintu uburyo untekereza. Mugiye kubura makuru, mugiye kubaho nta makuru, mujye mwirirwa muvuga bari hanze, kubera ko itangazamakuru ry'umwimerere rigiye kwimukira hanze y'igihugu. Yes, ibihe byiza kuri wowe ukomeje kugenda cyase kuri mwebwe mugenda mukora subscribe kuri Mugene TV, kandi namwe mudahwema kubana nanjye kuva ku munsi wa mbere. Turakomeza tubabwira duti nyamuneka mwinjire mu bwato, nyamuneka muhunge imvura izagwa, ariko ugasanga ntabwo mushaka kubyumva, ahubwo mukongera umurego mu kutwita amazina, mukongera umurego mu kuvugurura isebanya n'ibindi. Reka ntangire ku iki kibazo cyase mvuge ku iki kibazo kuko nanjye ndi umunyarwanda, mfite uburenganzira. Banyarwanda ndetse banyarwandakazi, nkuko mubona uyu mugabo witwa Theo Wukwezi, iyo titre muri kureba cyangwa se mwamaze kumva, mugiye no kumva kuko ni ibiganiro bigiye gukorwa hafi cyumweru cyose. Ndagira ngo mbabwire, mugiye guhera ku cyumweru muvuga Theo nawe agira ibyo ababwira kugeza ku cyumweru w'igitaha. Ariko reka mvuge gutya mbere yuko ntangira muri byose, kugira ngo nanjye nze muvugeho kuko nta kundi. Nubutumwa ngira ngo ngenera abanyarwanda. Ndagira ngo iyi video ababishoboye nyamuneka inshuti zanjye mumbabarire mumpamagarire umumama witwa Scovia Mutesi, mumumpamagarire mumunkirire mw'iyi video cyase muyimumpe. Mama as I'm saying, ntabwo ndi kubivuga ni nyuze inyuma cyase hari ikintu in your respect. Mama, wirengagize ibyo nakuvuzeho byose, umbabarire ku byo nagukoreye byose from my heart. Ntabwo mbikubwira kuko hari ikindi ngamije. This is very serious matters. Iki ni ikintu kibanze cy'ingenzi kiri seriye, munyumve neza. Niyo mpamvu kugira ngo tubane muri step zigiye gukurikiraho, ndabanza gusaba imbabazi buri wese kiri buze kugonga. Scovia, nshobora kuba narakuvuzeho, nshobora kuba naragututse. Mama, for sure ndi imbere y'Imana, umbabarire. Scovia, umbabarire, ngusabye imbabazi. Ibyo nakuvuzeho bifate, yego naragukomerekeje maybe, kandi kuko nakuvuzeho amagambo adakwiye. Scovia Umutesi, mbabarira. Iyi video irakureba. Mwarimu wanjye sensei, mwarimu Karegeya Omari, ndakwinginze muzehe, ndakwinginze wa mubyeyi we, uri data, uri mukuru cyane, wanambyara papa, ndagusabye iyi video uyumve ubifate bya cyana, uyumve bya cyana, uyifate uko ushaka, ariko ndakwinginze Karegeya umbabarire muzehe, iyi video uyumve. Umuntu wanyuma nsaba ko mumpere iyi video, wanyuma nsabye mumpere iyi video, mumpere iyi video, Ndahiro Valence Papi. Nimbabaze mbasabye abantu muri burebe iki kiganiro,
tutitaye ku mubare wanyu, Imana imfashe bakoreremo izi video cyangwa se iki kiganiro kigere kuri ba nyiracyo. Sibyo? Turatangira gute? Kera kabaye inyandiko zasohotse, ariko Mana nyagasa, inyandiko zasohotse zitabaza. Nta munsi Theo atanditse kuri Twitter mu biganiro, nta munsi atatabaje, nta munsi Theo utasabye ubutabera, ariko ntabwo wigeze ubona ubutabera. None birangiye nkuko icyo bita entuko n'ururimi rw'ikigande, cyangwa se igeno, cyangwa se desti. Mana nyagasani. Reka mbabwire, ntabwo ndi umuhanuzi, ariko ahantu turi kwerekeza ntabwo ndi umuhanuzi, ariko ahantu turi kwerekeza mwa babyeyi, Mana nyagasani, ahantu turi kwerekeza mbabwire, reka manze mbabwire impamvu mbasabye kugira ngo mumfashe. Kugira ngo mumenye impamvu mbabwiye ngo mumfashe, ntabwo muyizi. Nibigiye kuba. Ntabwo nzi ari mwaka ki, ntabwo nzi ari kwezi ki, ntabwo nzi ari uwuhe munsi, ariko ngiye bigiye kubaho. Inkuge isigajemo abantu batatu. Inkuge isigajemo abantu batatu. Iyi nkuge iracyafunguye, ariko ndagira ngo mbabwize ukuri. Scovia, mushobora gutekereza muti Scovia ntacyo yaba, Scovia nta kibazo azagira. Scovia afite amahitamo abiri, ariko nanone ibi mwasamiye ni byinshi. Reka nze mbabwire ukuntu ibintu bimeze. Theo, Mana nyagasani, ubu koko banyarwandakazi, umuntu abivuga ageze ryari kare? Umuntu abivuga azageze ryari? Mumbwize ukuri. Tuzabivuge kugeza ryari mumenye icyo turi kuvuga? Uretse ko ubu ngubu igisigaye nkuko mbabwiye, mu nkuge hasigayemo imyanya 3. Aba bantu nibo bonyine bafite uburenganzira, kuko Imana yabahaye uburenganzira mu biganza byabo. Reka mbabwire, ese bijya bishoboka ko ubuyobozi bubi bwica n'ababwo mutekereza ko babakoreraga? Vuga ngo yego. Kubera ko nuhakana, sibyo? Nuhakana umbwire, bishe Kizito Mihigo, hari ifoto ye muzi yifotozanyije na Rusesabagina. Bishe Kizito Mihigo, hari ifoto ye muzi yifotozanyije na Nahimana. Bice Kizito Mihigo, hari ifoto ye cyangwa se amakuru yari yose mwigeze mwumva yageze ku muryango wa Habyarimana, cyangwa se yarasuye abahungu ba Kayibanda cyangwa se abuzukuru be? Igisubizo ni ntayo. Ariko yashinzwe kugambanira no kugerageza gutoroka igihugu. Uri kureba? Rero nicyo nshaka kubabwira abanyarwanda, nkuko nsabye Scovia imbabazi, sibyo? Kubw'ikigiye kuza, nkuko nge ku mutima nsabye Scovia imbabazi, ntabwo nari nabiteguye, byase n'umwuka ubu binkoresheje. Ntabwo akenshi ibintu nkorera kuri kamera nta nubwo aba ari ngewe. Nkuko nsabye Scovia imbabazi, abanyarwanda mubabarire Scovia. Ntacyo yabakoreye, ajya gufata interview nkuko namwe muvuga ibiganiro mutanga amakuru yanyu, sibyo?
ajya gushaka amakuru kugira ngo abashe kubeshaho umuryango we. Nubwo adatangaza yo mushaka, ariko atangaza agomba kumufasha kwishyura imisoro, kuko ariho yakurije audience ye. Buri wese agira ukuntu agenda. Ariko reka mbabwize ukuri, ikigiye kuza kirasaba ko tubabarirana bya nyabyo. Ndabivuze, reka rero ubutumwa butangire. Kuva uyu mugabo Theo w'ukwezi yasohotse mu gihugu cy'u Rwanda, aha tugiye gukora ama episode. Kuva Theo yasohotse mu gihugu cy'u Rwanda, hagiye kuvayo inkuru z'uko yari umujura, haveyo inkuru z'uko yateye amada, haveyo inkuru z'uko yakoze ibyaha byinshi, mbese byinshi. Hagiye kuvayo inkuru, ariko zose turi tayari kuzumva, nta nimwe turi bwemere. Mbaye mbibabwiye, nta nkuru nimwe turi bwemere, niyi namba. Noneho n'igitangaje, ibitangazamakuru byo mu Rwanda bigiye guta agaciro. Reka mbivuge, birashoboka ko televiziyo 1 cyangwa se RTV n'izindi zikorera mu Rwanda mwarebwaga n'ibihumbi 300 cyangwa se 200 cyangwa se 100 cyangwa se 50, bigiye kwangirika. Abaturage nyir'ubwite bajye bihamagarira abamubona bari kujya mu buhungiro, babihera amakuru gatanu ku kandi. Itangazamakuru rigiye kwimuka direct rijye mu buhungiro. Itangazamakuru rigiye kwimukira mu buhungiro. Bigiye kuza kugorana ko abaturage bazongera kwizera itangazamakuru ribageramo bakaritunga mikoro. Abaturage bagiye gutangira gutanga amakuru bajye bayihera. Kubera iki? Haje systeme ya digital. Umuturage arafata video, urumva, afata amashusho, akwandikira guhe audio nk'umunyamakuru w'umunyamwuga. Ntuzigere usohora amajwi ye, andika ibyo yaguhaye byose, ujye hariya ubikosore cyangwa se ubisesengure. Ndabibabwiye, ibitangazamakuru bikorera leta mugiye kubura makuru, mugiye kubaho nta makuru, mujye mwirirwa muvuga bari hanze, kubera ko itangazamakuru ry'umwimerere rigiye kwimukira hanze y'igihugu mu bihe igihe gitoya. Reka mbabwire impamvu ntangiye mbabwira kuri Scoville. Mbabwiye n'impamvu ntangiye ku nkuge y'abantu isigajemo imyanya y'abantu 3. Ntabwo ariko ari bo bonyine bakeneye kuva mu gihugu cy'u Rwanda, ahubwo kugira ngo serikire, kugira ngo uruziga rwuzure rwa muvoma, kugira ngo uruziga rwuzure rw'ibyategetswe cyangwa se rw'ibigomba kuba ku gihugu cy'u Rwanda, hasigaye serikire y'abantu 3. Nshobora kuba wenda ndi gukora amakosa nkaba mbona ari Scoville, bakaba ari amarangamutima yanjye, ariko menya ko muhere none mubare, cyangwa se muhere none aha mushaka hano mu bikotinga mu byandike. Hagiye kuba ikibazo ku bantu bangahe? 3. Ntabwo mbazi, ntihagire utekereza metere Ntaganda, ntihagire utekereza metere Ntaganda. Bagomba kuba ari abantu bazwi mu gihugu cy'u Rwanda, bagomba kuba ari abantu bakomeye 3. Ntaganda arazwi, ariko ntabwo ari bose bamuzi nkuko bazi Valence. Ntaganda arazwi, ariko ntabwo ariko bose bazwi nkuko bazi Scoville. Mwibuke ko na Idamange yarafunzwe, mwibuke ko na Idamange yarafunze, mwibuke ko minsi yashize twaherekeje Karasira Aimable 2020 na kangahe
twaherekeje David itangazamakuru, bacyuma bari mu buroko. Ndakubwiza ukuri, nta mwana uri buvuka uyu munsi, nta yindi media bivuge, nta yindi media namba tuzagenda tugera 2030, nta yindi media muzongera kumva ikora ibya Scovia, ikora ibya BTN, cyangwa se ishyirwa mu majwi nk'umusaza Karegeya Omar. Impamvu mbivuze rero, uruziga rw'abanyarwanda kugira ngo rwuzure neza, rukore cercle ifunze yuzuye, hasigayemo umwanya w'abantu batatu. Ariyo mpamvu nge navuze ni reka mbwire Scovia Umutesi, mama ntabwo mbizi, ntabwo nzi, ngewe nk'umuntu nambabari, nta nubwo nzi ko bishoboka ko iyo leta yaguhinduka, ntabwo nzi ko bishoboka. Ariko umunsi ikintu usabwa ni kimwe, ikintu usabwa ni kimwe ni timu yawe, nuko mutangira gukora amakuru asingiza, ataka, asigiriza. Ntimwongere kugira umuyobozi muvugaho, ntimwongere kugira ubuyobozi munenga, ntimwongere kugira kwijujuta muri mwe. Icyo ni icyambere. Mukora amakuru asiga, ashimagiza, ataka ubutegetsi bwanyu, sibyo? Ngibi bizakurikiraho igihe utabikoze. Scovia, radio yawe na televiziyo yawe bizafungwa, usigare kuri YouTube. Ariko bishobora gufungwa systematically, ugatekereza ko ari ibintu uzatunganya, ari process cyangwa se ari ibintu uri gutunganya muri systeme. Kuko hari uburyo umuntu ashobora kugufunga ariko akagufunga mu bwenge, wowe ugasigara wiruka inyuma y'ibitazashoboka, y'ibitazakemura, mbese y'ibitazabonerwa igisubizo. Ushobora kwaka ibyangombwa ukazasiragizwa kugeza igihe wowe uzananirwa. Ni nk'uvura umurwayi wa kanseri. Burya umurwayi wa kanseri yo ku kuboko ikira uciye urugingo irwayeho, aho ngaho uzafunga televiziyo usigare kuri YouTube, cyangwa se ufunge YouTube usigare kuri televiziyo, udasohoka ijwi ryawe ridasohoka mu gihugu. Bitabaye ibyo, gereza irarangaye, cyangwa se kandi nanone imiryango irafunguye. Mutima urambwiye ngo amahirwe ufite hariya hepfo muri nuzi za Bukavu, za Goma, bashobora kuba ari abavandimwe kuri wowe, ufite n'amahirwe wowe yaho kugomba kujya. Rero Scovia, nudahindura content ngo utangire gukora content nk'uw'ikinyamakuru Igihe, ndetse na bya binyamakuru byose nka za Kigali Today, bya binyamakuru byose bya Rushyashya niba bicyandika na za Ntuza na bya bindi byose muzi, Scovia uri umuntu wa mbere ugomba kuzuza uruziga rw'ubuzima bw'abanyarwanda. Uwa kabiri ni muzehe mwarimu wanjye Sensei Karegeya Omar. Muzehe navuze ntibamfashe video bayiguhe, urasabwa ibintu bibiri cyangwa se bitatu. Kimwe mu bintu Karegeya usabwa, tangira uhamagara umubyeyi, tangira uvuga u Rwanda rwanyu, tangira utake umuryango wanyu. Ndavuga bya bindi byitwa FPR. Kagame ahinduka umubyeyi wawe, Kagame ahinduka umucunguzi wawe, ndetse FPR ihinduka umuryango wawe, kandi wisanishe n'abawukunda. Bitabaye ibyo, ugakomeza inkuru wikorera zidafite icyo zitwaye,
nibwo buryo ubonamo amafaranga yo kwishyurira abana cyangwa se unabonamo udufaranga two kugura essence. Bwana Karegeya muzehe, umuryango wa gereza urafunguye, umwobo wawe urasamye, bari kuwutunganya, umuryango urafunguye. Ubyumve, bazakwica cyangwa bagufunge, ariko nanone haracyari amahirwe yo guhunga, haracyari amahirwe yo gusohoka muri icyo kintu kimeze nka puberi, haracyari amahirwe yo gusohoka muri iyo puberi. Ngwino woge, ngwino wambare, kuko hari ibirori tugomba gutaha, igihe cyageze. Niba ugifite indimiro rero, niba ugifite irimiro, ibirenge byawe utarabikaraba, niba umusatsi wawe ukirimo ibishokoro, utarabasha kwisokoza ngo ukenyere, ufunge karuvati, ufunge ikositime, muzehe, ibirori biraza kugusiga. Ubukwe buregereje, nkubwiye ko buburamo uruziga rw'ibirori, ruraburamo abantu batatu, ruraburamo abantu batatu. Umuntu wa gatatu ngiye kwivugira ni Ndahiro Valens Papi. Valens, njyewe ntabwo rwose ndusha bya bindi ngurusha nyina w'umwana imbabazi abashaka kumurya. Wa mubyeyi we uri mukuru kuri njyewe, nakwita mukuru wanjye kuko ntabwo wambyara. Biranantungura kwisanga mvuga ibintu wowe urebesha amaso yawe, ariko ukaba nta kintu wabikora. Birantungura gusanga njye nkubwira nikora iki, ubizi neza ko wakabikoze, ariko wenda ukaba utekereza, niba utekereza ko mbeshya, niba utekereza ko ibintu mba mvuga ntabihagazeho, niba utekereza sinzi nyine uburyo iyo ndebye wowe umedita, mba numva mfite amahirwe nawe nakuvugisha nkumva ibintu uburyo untekerezaho. Valensi, urasabwa ibintu bibiri cyangwa bitatu. Icya mbere, guhagarika umwuga w'itangazamakuru burundu. Urasabwa kwikorera ibiganiro bidafite aho bihurira n'ubuzima bw'igihugu cyangwa se imibereho y'abanyarwanda. Niba uzatangira kwivugira ijambo ry'Imana, niba uri sinzi ibintu uri bukora, ariko wirinde ntibizemo ubuzima bw'abaturage, ntibizemo ubuyobozi bwanyu. Aho ngaho Valensi uraza kuba mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko igihe ukijya kuri tele, Valensi ugakora inkuru, Valensi ugakora inkuru ikajya kuri BTN, bagiye kukwica, bagiye kugufunga, ariko haracyari wa muryango ugomba kuzuza umuntu wa gatatu. Haracyari wa muryango ugomba kuzuza umuntu wa gatatu. Ntabwo nshaka kuryongora, ntabwo nshaka kuryongora. Uyu munsi rwose dufite umwanya, ibiganiro byo turasohora miliyoni, isaha ku isaha harasohoka ikiganiro, kuko ibyo kuvuga ni byinshi, ni byinshi pe. Ubu abantu benshi bagiye gutangira muvuge ngo ndi gukangakanga, ndi gutero, nta kibazo, ariko mumenye ko kuri serikire y'ubuzima bw'abanyarwanda hasigayeho umwanya w'abantu batatu. Muribuka bya bindi twafatanaga gutya? Murabyibuka ibintu twafatanaga gutya? Umwe agafata ukuboko undi agafatana, tugakora uruziga. Muzi icyo byahanuraga? Muzi icyo byasobanuraga? Ntabwo mubizi. Ndabibabwiye ariko mubyumve. Ibiganiro bikurikiraho mfitiye message bari abantu basigaye mu Rwanda ba Sebi Radio ndetse bo noneho mbafitiye package full package, mbafitiye package yuzuye, ndaje mbapfundurire. Uru ruziga rero twebwe twashizeho, twebwe twamaze gufata imyanya yacu, twamaze kwirokariza. Dukeneye abandi bantu batatu
baza bagafataho tugakora serikire. Dukeneye abandi bantu batatu baza bagafataho tugakora serikire. Ntabwo njyewe ntekerereza Nahimana, ntabwo ntekerereza Bosco Empire, ntabwo ntekerereza Turwanya Kandoyi, nta muntu ntekerereza. Ariko nuza kusanga nuza kugira umugisha bose bakespoza bakakubwira ibyo batekereza, muraza gusanga tumeze gutya. Muraza gusanga ari cyo gihe tumeze gutya. Nibyo bita urunana, nibyo bita gufatana, niko byitwa gufata, simbizi niba ari byo bita gufatana urunana. Tumeze gutya, dukeneyemo abantu batatu kugira ngo rwuzure, kandi ntabwo bizatinda. Ntabwo bizatinda, shobora kuba umwaka umwe, shobora kuba imyaka 2, amezi 3 cyangwa se amezi 4. Ariko menya, mwitegereze neza mu bisumu byumve uko bizaza. Mwitegereze neza mumenye uko bizaza. Ikibazo nuko byaza byihuta kuruta uko nabikekaga. Mwitegereze guhera uyu munsi Theo yatangarije ko yavuye ku butaka bw'u Rwanda. Murebe uburyo itangazamakuru rigiye kuvuga kuri Theo. Theo afite rwose amahirwe. Hari imiryango ntagiye kuvuga byinshi kubera uburyo agiye kuvugwaho. Theo hari imiryango iri buze kubyumva. Ntabwo nshaka kuvuga menshi, ariko wagira uti ntabwo biza gukuraho ikimana yagennye, sibyo? Wabigenza ute? Ntabwo biri buze gukuraho ikimana yagennye. Mwitegereze murebe uburyo, ariko mubanze mwibuke bad drama vuba hangaha. Mwibuke bad drama uburyo yaje bikagenda. Mwibuke Bosco Empire uburyo byagenze. Kuki mutabivuze kuri Turwanya Kandoyi? Nuko mutamuzi. Ntabwo abantu bose bakora uruziga, kandi abari mu ruziga hari n'abarugezemo kera, kuko igihugu ntabwo gikorwa n'abantu bazwi gusa. Hari abantu usanga bakuriye inzego runaka kandi batazwi. Hari abantu usanga bakuriye imyanya runaka kandi batazwi. Hari abantu usanga bafite inshingano mu gihugu zinarenze batazwi. Ariko mujye ndagira ngo muhere nona musome ibihe ku bihe. Kubera iki mwavuze ibingana kuriya kuri bad drama? Nuko yari imwe mu nyenyeri igomba kuza mu ruziga. Ntabwo mwigeze mutangira kuvuga kuri Kamuzinzi, kuko n'akana gato k'agakobwa katarengeje imyaka 20, gato cyane rwose, akana gato k'agakobwa katarengeje 20. Naba afite myinshi afite 21 cyangwa 2, ariko shera uri muto. Ariko tekereza ko mwatangiye kumwandikaho mubeshya, kuko nawe nimwe mu nyenyeri iri mu ruziga. Muri buka 2024 mu mpera z'ukwezi kwa 11, itangazamakuru ry'iwanyu ryose mwari kuri nge, ndetse ndibuka ko hari n'amavideo n'amaudio yanjye ari kuri televiziyo ya Mama Rwagasabo. Kubera ko ndimwe muri ya elema igomba kuzuza uruziga, ntabwo nishyira hejuru. Hasigaye izindi elema 3 zonyine. Hasigaye elema 3 gusa, uruziga rukuzura. Nimwe muzamenye ibizaba. Kandi nirumara kuzura, uru ruziga nirumara kuzura, ibizasigara twebwe abantu bari ku ruziga, nta kintu twemerewe gukora. Nta kintu twemerewe gukora.
kandi noneho mwibuke hari umukino twakinaga ariko mundajya muhumuke. Hari umukino twakinaga tugakora urwo ruziga, hakaba harimo umuntu hagati to defanda, hanze hari undi muntu ushaka kuza kwinjiramo akagenda ashaka hapfumurira. Niba mubizi Imana ibaho umugisha. None kubera iki mu mikino yose uwo mukino twawukina uruziga rugiye kuzura, abantu basigaye hanze yarwo kurwinjiramo bizaba bitagishoboka, kandi abarurimo bazaba bari safe kugeza umupira urangiye. Rero rwose Imana ishimwe kuba yarokoye Theo. Imana iguhabwa icyubahiro kuba Theo winjiye mu ruziga. Reka Meddy kuririmbe, reka bagiye kukuvuga, kandi koko nyine biri muri process. Njye umuntu witwa Beka Byansi njye ntawe narinzi, ariko uburyo mwamuvuze n'aya masaha mukimuvuga ntabwo ari uko ari we wenyine wari uvuye mu gihugu. Kuki mutavuga kuri Birasa Emmanuel wihakanye imanza mwamubeshye ngo ajye gushinza Dr Eugene Rwamucyo? Kuki mutamuvugaho mukaba muri kuvuga kuri Byansi? Kubera ko numwe murerema zigomba kuzuza uruziga. Ntabwo mwe mubizi, ariko muraza kubimenya. Humura, mwebwe muraza kubimenya. Igihe kirageze rero kandi kirasohoye. Ubutumwa bwanjye bwari ubwo, reka dutegereze Imana ikora ibyayo, sibyo? Reka dutegereze Imana ikora ibyayo, ubundi nzababwira, cyangwa se muzavuga muti uyu mwana yari yarabivuze. Nzaba mpari mu ntangira ubuhamya hamwe n'Imana yanjye. Uwiteka abane namwe, naho mukanya mu bindi biganiro.